Hariya ubona ugatera. Ngo ikomeye. Komera. Amakuru se? Nyine Chris arambwiye. Aribyo. Ngo nze kugutereta. Nganiriza pe. Uramenye nkuterete? Nereka pe. Ndagaswira arambwiye ngo ndakubonye ndakwishimiye, urumva? Ongera arambwira ngo ngaragaze igihagararo. Bo kubonye umutima wanjye urakwishimira. Ambo ajya ntabwo watwumvirizaga ngo unyibutse akandi yambwiye. Wumvise nzi ibyo muri. Ah, okay. Ambo. Ambwiye ngo ninkugeraho ngo ntahembere amashu, ngo nigaragaze nk'umuntu w'umugabo, ngo kandi ngaragaze yuko nagukunze. Kandi reka sinagukunze. Ariko barambwiye ngo uri baby ye, ngo uri nigga ye, ngo nta musebya. Ubwo cyo nicyo kikuzanye aha ngaha? Eh? Icyo Iki? gitumye mumpagarika. Inde? Ese nijye uhagaritse ko ari we uhagaritse? Reka reka. Noneho arahagaritse ngo ikiburofa nkawe, ikiyorawere nkawe, ari wowe uza kunereka. Ikiborofa. Iyo ni imitoma nayo. Urakoze. Ikiborofa. Ah, okay. Ewe, mbega ukuntu ari byiza. Iyo nza kumenya ko ari wowe ikirowerawere, ikirofa umpagarikira, ntabwo mba mpagaze. Ah, si ubwo urankunze nigendere. Njya nkunda ikiwerawere nkawe, ikirofa nkawe. Ah, ndagaswira. Ubu nubona ari ngombwa, wabimenye neza, ariko uzaca ubu ntabwo navugana nawe ikiwerawere, ikirofa. Umva se nanone kandi ngo ubwo reka mubwire yuko ubwo ndi ikirofa. Ikirofa ni umuto. Arankunze ndagaswi. Ikirofa. Ewe. Komera. Mai, amakuru? Amakuru yanjye ni meza, yawe? Nanjye ni meza. Ko mbona nakunze cyane buri kabisa, nubwo mbona ari ubwa mbere nkubonye. Ni ubwa mbere umbonye? Cyane, ni ubwa mbere. Nanjye ni ubwa nyuma nkubonye. What? Nanjye nako ni ubwa mbere. Amakuru se? Amakuru yanjye ni meza, yawe? Cyane, nanjye ni meza. Cyane. Nawe ni meza? Nanjye ni meza. None se ko mpagaritse, usanzwe unzi se? Eh? Usanzwe unzi ko mpagaritse? Ariko mfite inzara nziza. Si iby'inzara nicyo umpagaritse? Ko mbona uri umusore mwiza, nkaba mbona ntazi uko witwara. Ko nitwara bucuguti cyangwa se bugorofani. Iyo ngeze ahamanuka ndanyonga. Shyiramo uduferi nkanyonga. Uranyenda? Oya, aba oya kubita. Hari utubabari. Meze neza se? Ni neza kabisa. None se wowe? Urimo kunkoraho nkumva birabyimbye. Uyinkoraho cyane ujye woroshya intoki. Meze neza se? Meze neza. Koresha ubwenge. Ese ubundi mu buzima busanzwe ukoresha iki? Umutwe. N'ubundi umutwe niwo udufasha gukora ibintu byose. Watera inda nk'umutwe ugatera inda. Ukabyara nk'abana batatu. Ngaho nyumvira. Meze neza ariko. Yewe. Meze neza da. Nawe umeze neza? Nanjye meze neza. Ah, uri mwiza da. None Ubwo wishyizeho n'iyi. Chris. Ah, Chris iki? Ni umuntu ariko nta kibazo. Naturutse mu rugo mu gitondo gutya urimo kundeba. Noneho nitwa Imana Jeanne Pumuseni. Ah, Bingo. Sogokuru yitwa Kayinamura. Mama Ibyo ntabwo ari ngombwa. Okay, ntabwo ari ngombwa ariko Murasire. dutuye Itumba kuri santarari hepfo yo mu Kaje hari igiti cy'umurihe n'amashuri. Hari umwana ejo bundi wamenye ikirahure ku ishuri. Urumva? Izo story ntabwo ndi kumva nshaka kuzumva. None se umeze Mpindure story. Ese Mpindure story. Hari n'umukobwa twigeze guhura nawe akajya nkoraho gutyo, urumva? Yamara kujya nkoraho gutyo nkamubwira ngo ariko ibyo bintu ko bimbangamiye waretse kunkora. Nawe aya na Kirisi nawe yarambwiye ngo kandi ikindi nanone mbabari winkoraho nyine. Kunyishitura kandi ari wowe umpagariye. Rero Hoya, ibyo bya Kayinamura sogokuru wawe byo ntabwo ari ngombwa. Aha hari filime nigeze kureba. Hari filime Birekera aho ngaho. Abo se umpagaritse wa mungane. Mu gitondo nagiye kujya ibivuzo. Noneho pum. Sinarindi ku bya filime rata. Hari filime narebaga, urimo kumva? Filime narebaga y'umugabo. Noneho nyuma bakandika. Ese nta kibazo ufite? Ngo yashutinzwe na Pazo. Ngo umeze neza? Yewe. Wariye se uranwa? Uziko ntari nzi ko abakobwa bagira amabere ahagaze. Aha nkoresheje umutwe. Si ubwenge. None se nta kibazo ubundi ujya ujya mu buzima usanga n'uvuga ibintu byinshi. Keretse Mwese kuba wifashe gutyo. Keretse kurwara muri nyababyeyi. Iki? Muri nyababyeyi se urayigira? Nyababyeyi urayigira? Hari umugabo utayigira? Nicyo mbura nicyo gituma twitwa abagabo. Mbese umeze neza? Njyewe se? Ntabwo urwaye mu mutwe. Nta kibazo na kimwe ufite. Keretse muri matirisi. Wenyine ndwaye. None wampagaritse rero, ntakubeshye rero, njye ngenze n'urugendo runini pe. Ntakubeshye ndumva mfite n'inyota. None se ninjye bakuzanye? None se wumpagaritse? Ntabwo ari wumpagaritse. Sawa. Ariko aho nta kibazo. Ngaho yamperera. Amafaranga njye kugira ikintu wa dore urampagaritse ndanavuze cyane umwuka ndumva ngize n'inyota. Inyota yawe iza vuba. Iza vuba se ubu amagambo mvuze uri kumbwira umbarira inkuru ngo baga ntatazi ngo basogokuru bawe ngo ibiki ngo ayo magambo yose Yesu yavuze ari nde wayakubajije? Nta kibazo. Reka tubyihorere tureke kubikomeza. Nyine mpa amafaranga njye kugira icyo ngura n'ikino nyota nteye. Iki nyota? Cyane rwose. Se wenda guhanga. Shaka ngahe? Ntabwo ari menshi. Ntabwo tumaranye igihe wenda kuko tuzajya tugenda tumarana igihe. Uzajya ugenda unyaka menshi. Ntabwo ari ibyo mvuze ariko unayambaye byaba byiza kurushaho. Gahabwa ivu n'uburozi. Amafaranga. Ni njyewe ututse gutyo. Ari wowe umpagaritse. Karanci. Uranzi cyangwa ntabwo nzi? Uranzi. Ni ubwa mbere duhuye ahubwo witwa nde wowe? Mwinyanye. Ndi kukubwira nti wampagaritse nayo mfite gahunda ngiyemo wankereje nk'amafaranga ni ikinyota natega. Ko abantu mufata umwanya urafata umwanya wanjye uko wangiza nakubwira n'icyo ukazana ubugoryi. Apisha amafaranga se nanone ubu bugoryi bugura amafaranga noneho. Ese ubu nta kibazo ufite? Njyewe se? Ubundi nk'iby'ibigoryi ubundi nimba wewe se uri umwicanyi gahambi.